Uzaba akiriho, Sipiriye alias Jihad cyangwa aka Jihad, mu ibazwa yahakanye ibyaha byose. Basanze afite amashusho y'urukozasoni 5 ya Yampano. Ubushinjacyaha bwavuze ko hari abatangabuhamya Eric Semuhungu na Aroni Niyo nagize. Uyu nguyu akomoka i Burundi, ariko ubundi niyo nagize, ariko ubu uretse gato, ariko ubuhamya bwabo ntiburavugwaho rumwe. Ntabwo buravugwaho mu rukiko. Ariko ndumiwe koko, Banyarwanda, Banyarwandakazi. Mumvugire ngo niyo ngize, muvuge ngo niyo ngize. Uyu nguyu, ku bantu mutamuzi, uyu nguyu niwe muntu watsaga umuriro muri ruriya rubanza. Ngiye kuzamura abantu nonaha mu kanya, ariko ndaje mbabwire operasiyo yose ukuntu yagenze kuri uyu nguyu. Uyu niwe tugiye kugaruka, uyu nguyu. Ariko se buriya naba ngiye kwica iperereza? Munyandikire, umunyamategeko wanjye ari he? Umunyamategeko nyandikira, naba ngiye kwica iperereza nivuga ku mutangabuhamya. Uzi ko kuvuga ku mutangabuhamya bigize icyaha?